Paul yarashoje, bivugwa ko ngo ashobora kuba afite deal hanze, afite test agomba kujyamo, ariko hari umuntu rwose unyongoreye ko Cindy Paul Jesus yaba yamaze kumvikana na Marine FC. Kuri we nk'umukinnyi ni ahantu heza cyane ho kuzamura urwego. Ni heza cyane. Tuhora tubivuga ko Cindy Paul akeneye kujya mu kipe itamurusha imbaraga, idafite igitutu nka Marine. Kandi icyo nkundira Rwasamanzi, azi kureba impano. Cyane. Cindy Cyane. Paul nibwo agiye kuba umukinnyi rero nyawe nyuma ya saison 2 muri Marine, nibwo wenda Rayon Sport yakongera kumutekerezaho cyangwa se wenda na APR. Ariko muri Rayon Sport yasa nkaho atakaza umwanya we. Niyo Rayon itamurekura agakomeza, yakomeza kwitwa umukinnyi wa Rayon Sport, ariko atari ku rwego rwa Rayon Sport. Agiye mu kipe rero azajya abanzamo, agashobora kwitwara neza. Kandi si nawe gusa, na Fabrice agiye byaba ari byiza, na myugariro Rayon Sport Fabrice. Fabrice nge bambwira ko ngo muri Rayon ngo bazamugumana. Ngo bazamugumana, kandi bamufitiye icyizere ko ngo ari umwe mu bakinnyi bafite impano Rayon Sport ifite bakina inyuma. Ganijoro nibyo ni gatatu mwiza, ariko ngo Fabrice nabona umwanya wo gukina akajya ahabwa iminota, Ntabwo nabyo bashobora kuzavamo défense y'igitangaza cyane Ntabwo kuri bishoboka. gatatu. Rayon Sport yashaka Christian kuba yasinye muri APR, ntabwo rero yareka gushaka undi gatatu. Fabrice Ikikwereka rero ngo Fabrice ni uwa gatatu. Ini icyo bemerera Fabrice ni uko buriya ashobora nibyo gukina asimbura Ganijuru, ariko niba ashobora no gusimbura no muri axe, aho afite amahirwe menshi yo kubona iminota, yasimbura uwo Matumona, yasimbura na Ganijuru. Urumva ko Icyo ahantu nabivugira hose ashobora kuhabona icyo iminota. nabivugiraga, reba iyi saison Fabrice akina imikino ingahe? Fabrice ni umukinnyi ushobora kumara imyaka 6 muri Rayon Sport atazamura urwego rwe kubera ko atabona umwanya wo gukina. Ni umukinnyi wisanga ari uwa gatatu ku mwanya. Niba ari kuri gatatu ni uwa gatatu, niba ari kuri kane ni uwa gatatu, ku buryo Rayon ishobora gukina idafite abakinnyi. N'ubu kugeza ubu Rayon ifite abakinnyi bari muri axe, Fabrice atabazwi. Ariko no kuri gatatu rero, nyuma y'uko Christian asinyiye APR, uribaza ku isoko ninde wundi gatatu washitura Rayon Sport kujya gushaka w'umunyarwanda, ko niri buza n'umunyamahanga? Rayon Sport iravuga iti: "Fabrice arahari ashaka gusimbura, dufite uyu mukinnyi ugiye kuva muri Mukura, ni umukinnyi mukuru." Zuberi. Ushobora gusimbura mu gihe bibaye ngombwa kandi wanabanzamo, Zuberi. Zubera. Urumva umunyarwanda wundi uhari wajya ku isoko? Hari ibivugwa Kuki hari ibivugwa ko bitazamubona? mu bakinnyi bose, nubwo Rayon Sport yavuye ku izima, nako itemera abakinnyi bavuye muri APR, ariko bibaye ngombwa ko deal za Claude zipfa, Rayon Sport yamwakiriza amaboko yombi. Biragoye. Yanamuha ibyo akeneye. Umuntu wanze miliyoni 70. Ikanahita imuha na brassard. Ntabwo bishoboka. Ntabwo Ibyo Claude ukeneye se? yasinye. Kandi ntabwo yajya muri APR, ntabwo ni muri Rayon, ntabwo bishoboka. Yajyayo. Amahirwe ni 0.00%, ntabwo bibaho. Ibyo mubwira Ntabwo bishoboka. birashoboka. Ntabwo bishoboka. APR yamuhaga ibirenze ibyo Rayon yamuha, Kare. kandi yarabyanze. Ariko Kare, ndakwizera cyane kuri Zandani. Habayeho kugonga nta Ariko ntibishoboka, ntibibaho. Uwo wagonga kose, Claude ntiyatatira igihango. Nayisa. Byabaye se? Nayisa. Byabaye. Brassard. Ntabwo bibaho. Nayisa. Brassard ebyiri. Nayisa. Wenda ishapeli. Wari Ntabwo bibaho. Claude. Yatera ubwoba APR, ntabwo bishoboka. Ni ugutera Ntabwo ubwoba. yasinyira Rayon. Ntabwo ashobora Claude nta kintu na gusinyira. kimwe Rayon Sport yamuha kimwe. Kalisa aravuga ngo byanze kujya hanze. None deal ze None yareka zipfuye zo gukina. hanze. Ese kuki Claude, Karenzi. mudatekereza impamvu yanze Claude kongera muri amasezerano kuvuga. muri APR? Reka nkubwire. Claude muri kuvuga ni kapi. None ni bahitamo bari. Banza inyumve, Lorenzo. Ntabwo Claude na APR bari muri good terms uyu munsi, tubyemeranyeho. Uburyo yirukanwe ikitaraganya hagahita hatangazwa Christian, twemeranye ko umwuka si mwiza hagati ya Claude na APR. Mu mwanya. Yamweretse ko itamufite muri gahunda. Claude kwanga gusinyira APR ntabwo ari ukuyanga, si uko yari afite indi option mu Rwanda, ni uko afite Ikipe irenze afite APR. izindi kipe yatekereza ko zamuha Zamuha amasezerano. menshi, shampiyona zikomeye kurusha Zamuha u Rwanda, menshi, arifuza kandi menshi. ntawe utabishyigikira. Ariko Claude byanze, urumva, Ntazareka gukina. azajya muri Gorilla se? Mu mwanya. Eh? Mu mwanya. Azagomba gukina. Mu Niba mwanya. rero yamuporopoza brassard, ikamupropoza umushahara wa miliyoni 2 zirenga, kuki se atajyayo? Mu mwanya, icyo ntekereza, Karenzi, reka tubisesengure. Claude ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi. Claude ni umukinnyi wabanzaga mu kibuga muri APR yambaye brassard, ni kapiteni wa APR. Ntiyirukanwe, ashoje amasezerano. Ashobora kubura ekipe mu Misiri, ashobora kubura ekipe muri Algeria ikomeye, ariko niyo mugabo Claude kuva muri ukwezi kwa gatandatu tukirimo kugera mu kwezi kwa munani. Claude ntashobora kubura ekipe hanze y'u Rwanda ishobora kutamuha 10,000 by'amadolari wenda yifuzaga cyangwa 7, ntiyabura ekipe iri bumuhe 5, 4, ntabwo bishoboka. No mu karere ntiyayibura. Claude yajya muri Singida, Claude yajya muri Azam, Claude ntashobora kubura ekipe. Dufite abatoza b'Abanyarwanda bari gutoza hanze ba mashami, ntashobora na Al Merreikh yamufata yihuta cyane. Nta kintu na kimwe, nta chômage Claude yagira yatuma ajya muri Rayon Sport. Ndabihakanye, nitwa Lorenzo. Oya, tubiteganye nabyo. Niba Claude ntiyabura ekipe. Kuvuga ngo byanze hanze bishobora kwanga, bibaho. Biranga. Bijya byanga. Ntabwo bya Hari igihe byanga. Ntabwo tubiha amahirwe menshi nuko azajya gukina hanze, ariko ako kantu kuvuga ngo hari igihe byakwanga, birashoboka. Nubwo nahise atabyumva, aravuga ngo ntabwo yakwanga gusigira muri APR ngo ajye muri Rayon. Muri APR ni uko agomba kujya hanze guhembwa menshi muri shampiyona zikomeye, si uko yanze ya APR. Ariko byanze ku munota wa nyuma yajya he? Claude Kazu, impamvu bishoboka ibyo uvuga bya Singida. Nahise aravuze ngo kuki atajya muri Polisi agasinzira? At least yajya muri Polisi. Polisi igushaka se wajya muri wareye? Igushaka wajya muri Polisi? Ari Claude, turi kuvuga Claude. Amafaranga. Nyine. Karenzi, turi kuvuga ayo Claude. Polisi itanga. Turi kuvuga niyo mugabo Ntabwo Claude. Polisi itanga amafaranga menshi kurusha ya Rayon. Yafata Ibyo muri make. muri bya Icyarusha kera. rero ni urucabana kujya muri Kugira ngo adatatira Rayon igihe. Sport izakina Kugira amarushanwa ngo Polisi mpuzamahanga. ikipe Banza unyumve neza, Rayon Sport izakina amarushanwa mpuzamahanga, sibyo? Rayon Sport ni ikipe y'abafana, urumva? Ntabwo Rayon Sport igereranywa na Polisi washyize ku meza. Biba ntibishoboka. Urumva? Polisi kugira ngo Ntibigereranywa. ubone umukinnyi ukomeye ni amafaranga Rayon menshi. Sport iguha amahirwe hafi menshi yo kubona umwanya mu kipe y'igihugu, urimo urabyumva? So atabonye deal hanze, none se ari Singida na Rayon wajya mu yihe? Karenzi, icyo mvuga Rayon Sport. Wajya he ari Singida Claude na Rayon? aramutse Rayon ni urucabana. Claude aramutse abuze ekipe hanze, ni ikibuga cyaba cyacuramye, yakwihangana agakina amezi 6 muri Polisi cyangwa no muri AS Kigali Kuki se atayakina aho kugira ngo ajye muri Rayon. Kubera iki? Ni umuke, ni kapitene wa APR, amaze imyaka 7. Kandi ahubwo abakinnyi bo bakunda Kandi gupinga. usanzwe ari umureyo. Kandi abakinnyi ahubwo Claude usanzwe ari umureyo. Ntabwo bishoboka Claude Oya, yavamo. waba kugira ngo akine muri Rayon. Amakuru yayafite. Claude yakuze afana APR FC. Ninde wabikubwiye? Ninde wabikubwiye? Abakinnyi Magnifique, komeza kuri ayo mafoto ndi kubona kuri abakinnyi YouTube. si abafana. Batubwire niba Claude yajya gusinyira ekipe. Abakinnyi si abafana. Claude muri Rayon Sport ntabwo yewe. Ahubwo Yakwinjira na umukinnyi akunda brassard. ikipe ahanganye niyo yari irimo. Aho gusinyira Rayon, Claude yakina umwaka, yakina amezi 6 muri Marine kugira ngo bari gushaka forme mu Rwanda, akabona ekipe hanze. Yasinye amezi 6 Muri akaba ari Marine, mu yakina biganiro muri bindi Marine. byo mu kwa mbere, akaba aribwo agenda aho ariho hose, ariko atari muri Rayon. Polisi yayikinamo amezi 6, kuko n'ubundi icyo ashaka ntabwo ari ukuguma mu Ihangane Rwanda. wegere mikoro. Icyo ashaka ni icyo ari kuviza, ni ukujya gukina hanze. Claude ni umwana w'ikipe, ni umwana wa APR. None se nawe Forever. Ibyo ni urabona ko ibyawe. Claude ari umufana, atari umukinnyi, ko abakinnyi si abafana. Claude ari umukinnyi, ariko ni umufana wa APR. Kuki uvuga ko atasinya muri Rayon? Ariko Kuki uvuga ko atasinya muri Rayon? iriya thank you, iriya thank you, urumva, iriya thank you ntabwo yoroshye. Ndatekereza ko atari ikintu gishoka abakinnyi, kibababaza cyane. N'utuntu batangiye kumurekuraho tw'uko yasabye imbabazi. Ku isoko igiciro buriya gihita kigwa cyane. Ntabwo ari iby'umwana w'ikipe. Gushimirwa byihuse. Gushimirwa, kandi urimo ubiganira n'amakipe ugasimbuzwa kuriya, ntutekereze ko atari choc kuri Claude wari kapiteni w'ikipe. So ibintu byose biba Ariko bigishoboka nyine ibyo bintu mu isoko. ntabwo utabitekerejeho. Ikipe yose ishobora kuvuga uti uyu mukinnyi wari kapiteni, kuki bamushimira? Baramwirukanye. Sawa, no, urwego rwe ntirushidikanywa. Urumva? Bamuteze umutego nawe. Haba harimo akantu. Ibyo umwana w'ikipe rero Lorenzo avuga, sinzabikora. Oya, nta mukinnyi w'umufana we. Na Lorenzo yakuze afana APR, yaje guhindura ajya kuri ya indi Musanze mu Isimbi. Yabaye umunyamakuru, yahise ajya kuri mu Ahubwo Isimbi. nakuze mfana APR, ariko ntabwo nigeze mpindura. Uracyayifana? Ahubwo ikiriho naretse gufana mu bunyamakuru, ariko ngewe kuba nakuze mfana APR se Ah, ntawe mbese ubishidikanya. wa munyamakuru undi w'imikino utarigeze ukunda ekipe? Oya. Mbere ko umunyamakuru w'imikino ugomba kubanza gukunda umupira, kandi iyo ukunda umupira ukunda amakipe. Cyane. Wamara kuba umunyamakuru, ukunda umunyamakuru udafata uruhande. Ndi umunyamakuru udakanywa akanyenyeri ngo mpindure. Abafana ba APR, murabyemera ko Lorenzo muri kumwe kuri APR? Oya, nakuze. Ntabwo bamwemera, ntabwo bamwemera. Nta muntu ukwemera hano n'umwe. Ntabwo. Abakunzi ba PFC ntabwo munyemera. Baravuga ngo Lorenzo afana Rayon. Baravuga ngo Lorenzo ni umureyo. Barambeshyera, barambeshyera. Baravuga ngo Lorenzo ni umureyo wacu. Nitandukanyije n'ibitekerezo byanyu. Hano nta muntu n'umwe ukwemera ko ufana APR. Ntabwo nyifana, nakuze nyifana. Okay, reka tujye mu zindi transfer rero ziri kujya zivugwa muri Rayon. Senior Sam Karenzi, hari transfer yindi y'umu.